Nyiramayonde biribiri yabyaye umwana biribiri amutuma kuruzi biribiri ifira mutwara biribiri iyo ntiyari ifi biribiri yari intabaza biribiri aha uri ni ku muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko aho yumvira cyangwa cy'amagambo uburyohe bw'imyandiko turabushakira muri imvugo igira iti nakuriya yigize idebe nakuriya yigize ate nakuriya yigize idebe uri kumwe nanjye JDS ari we Jean Daniel Sindayigaya reka mbere na mbere ngusaba ukore subscribe like share na comment iki cyangwa cy'amagambo kigere kuri benshi mbere yo kureba ibyana kuri ya wigize idebe reka tubanze twanzikire muri utu dukuru tugufi dusekeje rwose wumva turyoheye na matwi umwana ni sega kera hari ho umwana waragiraga intama zase iminsi yose akajya avuga ati segije kuntwara we isegije kuntwara we ari ukwikenera gusa iminsi yose agahora kura abantu ku mirimo baza kumutabara bagasanga akina gusa bukeye babonye yuko ari ukubashuka bigira inama bati nasubira gutaka tujye tumwihorera bukeye isega iraza uwo mwana kuko yagiraga ubwoba ayikubise amaso arataka cyane ati isega we ariko ntibasubira kwita ku byo avuga isega yica wa mwana kugira ngo ibone uburyo bwo kurya intama ze burya umwana murizi ntakurwa urutozi waruzi se iby'umusore n'umwana w'inkima kera hariho umusore wari ufite umwana w'inkima wa musore abwira inkima ye ati ngwino inkima yanjye nkwigishe kwicara neza inkima iramusubiza iti ubu ngubu ndacyari mutoya ikiruta nuko waba uretse ngakura wa musore arayisubiza ati suko waza ubu ngubu niho wabimenya vuba nuko ya nkima irabyemera irigishwa bidatinze imenya kwicara neza no kugenda neza wa musore arishima cyane nayo aho yigishirijwe imenya ubwenge kuruta ubwo yari isanganywe baravuga ngo igiti kigororwa kikiri gito ntubyiyumviye se iki kiganiro se warukize nyiramayonde biribiri yabyaye umwana biribiri amutuma kuruzi biribiri ifira mutwara biribiri iyo ntiyari ifi biribiri yari intabaza biribiri itabaza umugore kumuguruka itabaza isandi ku itaka kabe gato kabe karekare nibyongere muri Tanganyika aho ibiti biba birebire byonsa abana na ba nyina ndi nkubita isanganira igitero rwa gitinywa ndi imanzi ndi umuhungu wemeye imihigo ndi nkubita idatinya ndi nyambo sinkenga mucyo wa rutinywa ndi umuhungu ntibyijanwa reka rero gusaba ukore subscribe like share na comment wimana cyane kuri like share na comment yewe nayo kuzigira inyungu uburyohe n'iki cyanga bigere kuri benshi kandi noneho dusoze tureba ya mvugo yacu igira iti nakuriya yigize idebe iyi mvugo yakomotse ku nsigamugani igira iti yigize idebe ikaze rero uyu mugani baca bagira ngo yigize idebe bawuca iyo babonye umuntu wigize indakoreka cyangwa indakeburwa akigira intagondwa nibwo bagira bati yigize idebe wakomotse ku madebe ariyo bagaragu bibugabe kazi kwa Nyirayuhi Nyiratunga watwaranye u Rwanda n'umuhungu we Yuhi Gahindiro mu mwaka w'1746 gukomeza kuko amateka y'u Rwanda bidutekerereza ubusanzwe mu nzego z'abanyamirimo b'ibwami zashyizweho n'umwami Mutara Rusororo Semugeshi mu 1543 yashyizemo n'umwihariko w'abagaragu bibugabe kazi batandukanywa nabibwami banahabwa izina ryabo bitwa amadebe aba bagingwaga n'amabwiriza y'ubugabekazi ku buryo ayibwami ntacyo yabarebagaho guhera ku ngoma y'umugabekazi nyiramavugo nyirakabogo nyina wasengwa rwatangiye imirimo yarwo nyuma yiburiramo by'umugambi wa gatarabuhura washakaga guhirika ubwami bwa murumuna we Sentabyo n'umwana we Gahindiro warukira uruhinja Nyiratunga yategekeye umwami Yuhi Gahindiro kuko se Mibambwe Sentabyo yatanze Gahindiro akira uruhinja rw'imyaka ibiri umugabekazi yagombaga gufata ubutware bwe akabwongeraho n'ubw'umwana we utarakura ubundi agatwara u Rwanda kugeza igihe umwana we azagirira imyaka 20 ubundi akamushyikiriza inyonga ari byo bimenyetso by'ubwami ubundi we akisubirira mu mbere hibugabe kazi niko byagendekeye Nyirayuhi Nyiratunga watwaye u Rwanda mu gihe umwana we Gahindiro yari atarakura ku buryo yajyaga yicara ku nteko akagereka akaguruko kandi agatamira urujigo rwe ubundi akifata kigabo kugira ngo batamusuzugura u Rwanda rukitwa igihugu kigengwa n'umugore
muri iyo myaka 18 Nyiratunga yatwaye u Rwanda wenyine yitaye ku mirimo y'ibwami y'imibereho myiza y'abaturage n'iy'umutekano w'igihugu yirengagiza y'ubugabe kazi kubera ko yari wenyine Gahindiro atarakura bituma imihango yose y'ubugabe kazi ipfapfana n'abagaragu b'ubugabe kazi bitwaga amadebe bagakora ibyo bishakiye kuko badafite gicunga bakavuna umuheha bakongezwa undi ikosa bakoze ntirigire gikosora icyaha bakoze ntikigire gihana nibyo batwaye ntibigire kigarura kugeza nubwo biraye mu bya rubanda bakabyigarurira uvuze bakamukoreraho urugomo bitewe nuko Nyiratunga yaburaga uburyo abakurikirana kubera inshingano nyinshi zo ku rurembo wageraga icyo avuga asa n'urega amadebe ye kugomba kumurekera amadebe ye kuko ntawe yahaye inshingano zo kuyacunga ariko ibyo yabikoraga byo kwanga kugaragaza intege nke afite zo gucunga imyitwarire y'abagaragu be kubera inshingano zikomatanyije yari afite amadebe nayo aragenda yigira amadebe koko yikorera ibyo ashaka byaba ibyiza cyangwa se ibibi byaba ibikiza cyangwa ibyangiza kandi akarushaho kugaragaza ko nta ufite icyo yayakoraho nubwo bari abagaragu b'ibugabe kazi kandi Nyiratunga akaba yaraciye iteka ko nta ufite ububasha bwo kugira icyo yabakoraho usibye we wenyine ariko ibikorwa byayo ntibyabujije kwamaganwa na rubanda uko bwije n'uko bukeye abaturage bari baturiye ibugabe kazi bagahora binubira imyitwarire yabo maze ibikorwa byabo biza gukorerwaho ubugenuzi bw'imigani maze bahinduka iciro ry'imigani karahava umuntu wese wigize indakoreka indakeburwa intavugirwamo ugaragaje ko afite kirengera kuruta abandi rubanda bamubona bakamuciraho umugani ukura ibirari ku myifatire amadebe yagaragaje nuko bakagira bati nawe yigize idebe kugeza igihe Nyiratunga yahereye Gahindiro inyonga ubundi abona gusubira mu mirimo y'ibugabe kazi acunga neza imyitwarire y'amadebe ye abona gusubira ku murongo kuva ubwo rero i Rwanda babona umuntu w'ikinani bagoragoza ntashoboke wigize indakoreka ubwira ntiyumve wigize indakeburwa ugaragaza ko afite kirengera yihariye nta wamukoraho babura uko bamugira bagaterera y'utwatsi bakamugera kuri ya madebe baturiye yigize idebe kwigira idebe no kwigira indakoreka kwigira indakeburwa no kwigira ikigenge reka mpinira ha ariko ngusaba ukore subscribe like share na comment uburyo hebwe imyandiko buri nakuriye yigize idebe no muri twadukuru tugufi bugere kuri benshi bari kumwe nange JDS ariwe Jean Daniel Sindayigaya naho ubutaha ciao ciao Nyiramayonde biribiri yabyaye umwana biribiri amutuma kuruzi biribiri ifira mutwara biribiri iyo ntiyari ifi biribiri yari intabaza biribiri kera hariho umusore wari ufite umwana w'inkima wa musore abwira inkima ye ati ngwino inkima yanjye nkwigishe kwicara neza inkima iramusubiza itubu ngubu ndacyari mutoye ikiruta no kuba buretse ngakura wa musore arayisubiza ati suko waza ubu ngubu niho wabimenya vuba nuko yankima irabyemera irigishwa bidatinze imenya kwicara neza no kugenda neza wa musore arishima cyane nayo aho yigishirijwe imenya ubwenge kuruta ubwo yari sanganywa baravuga ngo igiti kigororwa kikiri gito ntubyiyumviye se